reka nongere ngusuze usuze nguha ikaze ni kuri genesis tv by'umwihariko mu kiganiro access 250 ni ikiganiro maze kumenyera ko kigenda kikuzanira abahanzi batandukanye cyangwa abakinnyi ba filime cyangwa abantu mubona mu bintu byo kumurika imideri naba batunganyiriza iyo mideli bose uzabasanga hano muri access 250 njye ni bonakuku nk'ibisanzwe ni njye uzabona muri kino kiganiro keretse mu gihe wenda byabaye ukunda ariko ni ikiganiro mba ngomba kugaragaramo nkibutsa ko niba utareba TV kuri kanali purisi shania magana atatu na mirongo inani na karindwi wajya ujya no ku mbuga nkoranyambaga zacu hose ni Genesis TV rwanda ubundi ukahatanga igitekerezo cyangwa se ukajya umenya gahunda zacu ko zikurikirana umunsi ku wundi ubwo ngubwo aho niba uhagiye ukaduforowinga wibuke nanjye ko ari bona kuku kuri insitagaramu fesibuke ndetse na twita ubundi tugakomeza tugenda ibintu byose ari ubutengamare tumera neza hano ni mu rugo rw'imyidagaduro uyu munsi ushobora kwibaza ndabandi kumwe n'andi ni uwohe mutumirwa tuza gukorana n'umuhanzi umuhanzi ni mu rugo rw'imyidagaduro aba agomba kuza tugatarama akatubwira ibihangano bye bishya n'ibindi byose aba ateganya mu kanya gato nk'itengaruka ngo ikaze cyangwa se nk'ikaze uwo mutumirwa nakubwiye ko ntaza kuba ndi ndingenyine mfite umutumirwa tujye kuganira kuri uyu munsi afite ibikorwa aje kutwereka afite ibiri hanze nyine cyangwa se n'ibindi ateganya ni umukobwa cyane akubeshye nturihe umukobwa ni umukobwa barabibona barabibona babiboneraho isi hari ikindi kirenze kuba n'ibindi biranga abakobwa byose ndabifite inkweto buriya ibyo none se ni ibi kuko buriya nanjye nshobora kwambara nk'abakobwa nkajya nk'ahantu bakagira ngo ndagakobwa tuvuge nambaye agapfukamunwa nyine ubwanwa butagaragara hari n'abahungu batabugira urabizi kandi uzi ko hari n'abakobwa bambara nk'abahungu ibyo ni byo ariko abari ku nda bababona bize ko wabibonye ntabwo ari ngombwa kuhasobanurira byinshi ngo nge muri detaye barabibona uko umukobwa aba ateye n'uko aba ameze keretse wenda aribo abantu baba barahinduye ba bahungu bihinduye abakobwa cyangwa se n'ibyo bavugaga by'abakobwa bihindura abahungu ariko njye ntabwo undi muri abo barabibona nyine ko undi mukobwa nta muntu urabona ugashidikanya ni umuhungu ni umukobwa kandi anakuze yego yego barahari abo ngabo akenshi ni abatransitenda abatransitenda ikizu uri n'umuganga ibyo ndabizi cyane ntabwo ari ibintu mbwiriza ndabazi bariho benshi ariko ikiza nyine nuko namaze kubasobanura konti arimo ntabwo bari bugire intara ujejeje ruri bube ngo bibaze byinshi ntabwo ari umuhungu ntabwo ndi umuhungu rwose karibu muri jenesesisi TV nibwo bwa mbere wahagera yego nibwo bwo bwa mbere murakoze cyane ku nyakira hita utangira rero wibwira n'abantu turi kumwe muri kano kanya ni ninde turi kumwe ni mu ntoki nitwa twa noelayizere niyo mazina yanjye niswe n'ababyeyi akaba ari nayo mazina nkoresha mu muziki haba ndi umukobwa uri kuzamuka mu njyana gakondo ntangiye muri uyu mwaka muri gicurasi nkaba nifuza ko abari kureba ino televiziyo bakomeza kunshyigikira kugira ngo nanjye nange ngira hongere ibikorwa byanjye byaguke yapf izere noera mwamwumvise ni umuhanzi uri muri gakondo se cyangwa ukora indirimbo z'umuco cyangwa se z'uburere mboneragihugu nibyo nazo uzajya uzikora ntabwo gakondo ihwanye n'uburere mboneragihugu yego byahura kuko umuhanzi buragenda atanga ubutumwa bunyuranye nkuko nshaka kuririmba indirimbo y'ubukwe ejo nkaririmba indirimbo wenda yisiningiza intwari cyangwa se n'ibindi bintu bitandukanye ni ukuvuga ngo ninjyana nk'izindi nk'uko nukora foro cyangwa se aranibi ashobora kugenda ahindura ubutumwa yego weho ariko ifite wa mudihowacu wa kinyarwanda cyane muri rusange wa kinyafurika ni muri rusange ni muri rusange ariko nta n'ubwo indirimbo zose za kinyarwanda ziba zifite umudiho habamo amoko harimo n'umushayayo hakabamo n'izo ngizo nyine zifite nzagenda mvanga yapu nibyo nibyo noneho mbere yuko tuninjira mu kiganiro cyangwa se ku mpamvu itumye uri hano hari umuntu uba ushaka kumenya noneho birambuye utubwiye amazina urumuhanze ukora injyana imeze gutya noneho tubwire mo gake kuri bagarawundi yawe bagurandi ubwo uravuga mu muziki oya iyawe nkawe kuri wowe wowe ibyo ku muziki ibyo turahita tuza tubizaho nyuma y'ibyo kugira ngo wenda n'umuntu udukurikiye amenye umuntu turi kuganira ni wowe wowe undi wavukiye i butare i huye ubu wasigaye yitwa yego ni naho niza amashuri yanjye arabanza nayisumbuye yose ayisumbuye yose nayize nayizebu karubanda hanyuma ndakuze i kigali ndangije amashuri yisumbuye nibwo nagiye kwiga muhondo kenya ndaharangiza ubungubu ndimo ndakora masitazi muri paburike helifu ariko yo nyiga onulayini mu bwongereza hanyuma nyine nk'uko aribyo niga ni nabyo nagiye nkunda gukora ibintu bijyanye na paburike helifu kuko wenda kuba tungwa ururimi rw'icyongereza ni ubuzima rusange nkaba maze igihe ntange umuziki cyangwa se ntange kuririmba ariko akenshi ntagiye nibanda mu bintu byo gusohora abageni mu gukora mu bitaramo bitandukanye ubu uyu mwaka ari bwo navuze ngo noneho ntoreka ntange nkore ibihangano byanjye ndege kujya nsubiramo indirimbo z'abandi ngire umusanzu ntanga none nk'umuhanzi atari uvuga ngo ni umuntu usubiramo gusa ndumva ari ibyo ngibyo bamenyeho by'ingenzi umuhanzi w'umuganga yego ni ibyo noneho tubwire ku muziki ho nubwo wari ubinyuzemo ngo watangiye ukora iz'abandi kunyuza muri wateri noneho mfate umwanya nange ntangire nkuri zange nkuri ibihangano byanjye ku muziki ho bimeze gute wabitangiye ryari se byaje gute ni nicyo cyabigukundisha cyangwa se cyakweretse ko ufite iyo mpano kuri riba na bitange nyiri muto ndimba mu gakorari k'abana mfite nk'imyaka icyenda icumi ahanyuma ariko ntabwo niva gakondo mu umuhanga cyangwa se hari ikindi ntarenzaho usibye kurimbana na bagenzi bange gusa ntange segonderi nibwo natangiye nukwiyateza cyane ku bintu by'umuziki nkakunda kumva indirimbo za kinyarwanda zizaba kamariza za kayirebwa n'izaba zo hanze zindi ntazikundaga za senediyo n'abandi ariko nkumva nyine indirimbo gakondo nzira ndyo he cyane ntangira kujya nziga noneho Mm. ndibuka ngeze mu wakane ubwo ubwowo mukuru wanjye nawe ukora uh, uh, ibyo'umuziki yakoze ubukwe icyo gihe kuko nandikaga n'imivugo namukorereye muvugo ararira <laughs> aripima cyaneukora ibyumuziki wamuvuze izina ko abantu barizi <laughs> okay n'ubundi bashaka kubona dusa cyangwa se banabizi bizi ni, mm. ni liza rero mu gihe yakoraga ubukwe noneho nabaye motive cyane kuko abantu barambwiye baramuririmbiye mu bukwe n'amuvugiye umuvugo aranarira abantu baratangara baravuga ati “ ''fite impano rwose yo kwandika'' kandi urabizi ibintu by'imivugo iyo wandika imivugo ntabwo wananirwa indirimbo ahubwo wasigaye uri kwibaza ese ifite ijwi ryo kuririmba ariko umuvugo umwe ushobora no kuvamo indirimbo ebyiri cyangwa se n'eshatu byaterwa n'uku ungana nuko rero mbonye nyine abantu babyishimiye cyane ndavuga reka kanuni yuko nsiga nkunda n'ibintu byo kuririmba ko nsigaye numva indirimbo za bakayirebwa nkashaka kuzisubiramo reka ndebe ko nashobora kuba nakwandika niho handitse akaririmbo ka mbere nshyiramo n'amajwi numva nyine biraryoshye nkajya kubikunda anyu ku buryo none soza amashuri yisumbuye naririmbiye abana twiganaga indirimbo yo kubasezera kandi yariri mu njyana gakondo baranabyishimira cyane barambwira ibintu rwose ntuzabe ntuzabe tumwe bihagararira hano uzabe ukuze ubyereke n'abandi ku buryo nawe hari nicyo byakuzanira nyuma ni uko ndamva muri aya mashuri yisumbuye bya mu yunivasite naje no kwinjira muri sitidiyo mu mpera za bibiri na cumi na gatanu ndabyibuka nabwo nayo nagiye gukina kuko nyirangiza nagize amahirwe mita njya muri mashirika aba yizi ni kampani ikunda kugira ibintu by'imikino noneho ngeye muri mashurika rero babanyigisha ibya akitingi ku buryo natangiye kujya mbona ibiraka bimwe na bimwe nkajya gukina ariko nakina kuko bari bazi ko mfitiye amahirwe yo kuririmba akenshi ugasanga bamahaye role y'umuntu uri buze no kuririmba nuko rero umuntu yambonye arambwira ati ndabona muri sitidiyo imbangira muri si gutyo ariko nyine nta wasora ikigo ibyo ari byo ariko igitangaje ni uko ntakomeje no gukora izo ndirimbo za gakondo numvaga bacuranze biti zindi zisanzwe ziryoshye nk'abashyizemo ibindi abashyizemo ibindi ndakora ariko ntabifokasingaho cyane nk'uko ubu ubungubu nabwo ameze nabiwubona nk'ikintu akora wenda kikabyarira n'izindi nyungu nka bizinesi kwa niba ariko nabivuga ubwo ndatangira nyine ndakora tukaririmbo kamwe kugeza none muri bibiri na cumi n'icyenda uyu mwaka n'ubwo navuze nyine ngo reka n'umuntu uha ibi bintu nk'umwuga nk'akazi kashobora no kugira indi nyungu kambyarira nyuma nuko nasobanura urugendo rwanjye rwagenze hagati aho ibiraka byinshi na nyina ndahankura nkuko n'ibyo kuririmba mu bukwe no mu bitaramo cyangwa se gufasha abandi bahanzi bya bakapu ake ni byiza ni byiza cyane hari umuntu twica uri wenda nko kutura yatsi se ubundi ni umuhanzi koko ariko ngiye kugusaba akantu gato katagoye nk'uko bivuze wakoraga izo z'abandi ugiye kunshakira nshakira iy'uwundi ushaka undi gato noneho tugite tugaruka tujya no kuzawe zawe nazo uraza kuziririmba twagiye nyabuhuse amata ajya amatera agahinda n'amanyagwa adutwaye uw'ingenzi bakobwa aduteye agahinda Bamu toni wa chumba mitshomye zasibirarimwen Bamu toni wacu bame tshomye zasibirarimwen Ye mumburize ye Ye nimumburize bakohuganga yeee ni mpumvuburize babyennyi Wow iyo uririmbye ku bantu batayizi niyandi iyo ndirimbye yitwa rurete ni imwe mu ndirimbo za kamari za nkunda njya nkunda no gukoresha mu gusohora abageni abenshi mbona bayikunda hanjye n'inzu uruhange uzayirinda birumvikana ehh aho hari ku rugendo rwawe se wowe uri we noneho twagiye ku bintu bishyashya hari iki nk'uko wari ubivuze ngo bwa mbere wagiye muri sitidiyo deme kenze ndakeka irangira urumva imyaka ibaye myinshi byanze bikunze hagataho harimo ibintu byinshi wagiye ukora ubu ngubu ni iki gihari ni iki gishya byifashe gute nk'uko bivuze ni byinshi nagiye mbona ni byinshi nize ni byinshi nahinduye kugira ngo ibintu bigende neza kurushaho ariko ubu uko bihagaze nyine ni uko ndi muri njyana akaba ari naho umutima wose uri nka bafite indirimbo nshyashya kuri ubu yitwa ikiruta ibindi na yo ni indirimbo njyana nyine urabyumva akaba ari undi mpundarwanda nayo no kuba nareba uko ntayisakaza ikagera kuri benshi ikiruta ibindi yego ni igiki kibiruta ni urukundo ya ni indirimbo imeze gute uhita utubwira n'inkuru yayo nyine niba ari urukundo ruruta ibindi ariko urukundo rurimo ibice byinshi cyane hari urukundo imana yadukunze hari sheri wawe hari na rwarundukundababyeyi nyine cyangwa inshuti zawe biba bitandukanye ni urukundo rumeze gutyo rwitwa tubwira niyongorwa ni urundi rukundo muri rusange ruruta ibintu byose kuri kurigewe kubyumva ariko ururimbo umu umusore urukundo na rurimbaga cyane urukundo n'izishiri wawe mukanya ntabwo ntari kugenda ntabwo ntabwo ukishije bakana kompesa ntabwo ziremewe urukundo ndaririmbaga aho ngaho ni urukundo rw'umukobwa n'umuhungu urukundo rw'abakunzi nyine aho navugaga ko ari icyo kiruta ibindi kuko biragoye burya kubona umuntu ugukunda urukundo rw'ukuri rubona naririmbye rudasaza rudashira n'aho ibintu byashira niyo mpamvu navuze ni ikiruta ibindi koko kuko nicyo kintu wabona shyikakunezeza nubwo waba warabuze ibindi bintu nkuraho mvuga ngo nari nkenyine nsaba ibindi ariko nzakusanga icyo nkenyine atari ibintu kuko ibintu nabyo ntibitanga umunezero hari benshi babifite ariko batanezerewe kandi ibintu bihora bigenda birahindagurika umunsi ku wundi ndukorero ndavuga ni iki ni kiruta ibindi kandi reka abantu banamenye ko urukundo atari ibintu waba uri umukire waba uri umukene rwagusanga kandi rukakuryohera iyo rubarurwa kuri koko hari umurongo ngira ni urukundo nta mukire nta n'umukene warwo aho ruri barabana gusa hakunda umuntu ukennye none se abakene ngo nibakundana ari byo nta mukene wajya abakobwa b'iki gihe si ibyo bintu muracyabigira nko wirebera ahari kofe hameze neza ahubwo mbwirambwira abakogura nabo ubwo ushobora gusanga ariwe ufite ikibazo ni ukuri abakogura nawe ntabwo wazihangayemo niba nta rukundo wagira icyo nzicyo no mu bintu bisigaye bituma nkatwe dutinda gushaka nicyo kiba kirimo kurareba umukobwa uragenda ase umushyire mu kazu k'icyumba kimwe umusesakemo iwabo wenda tuvuge iwabo ari ahantu mu gipangu cya danje ubwo se urumva byagenda bite azabyemera none se ubona ibyo rero ntibinyerekanye ni kwa muganga ubu butumwa ahubwo ni mu mvindirimbo kuko ndumva ariwo mubikeneye cyane nawe byanze bikunze hanze aha ibihari urabizi reka kwirengagiza wenda kuko wabiririmbye ubu ukuri ntabwo ari ukwirengagiza ufite inshuti z'abakobwa kandi ibyo ni ibintu muba muganiraho ufite nyine n'ibyo ubona hanze inkuru zisohoka ziki byose urabihe yego yego ndabibona ndabibona ni na mpamvu nyine nakoze ko zindirimba baza kuba atari icyo kibazo cyo kugaragara ko urukundo abantu batangiye kurwitiranya cyangwa se kurushakiraho kurushakiraho rutari ntabwo nari kwibushya ajya kwiririmba ariko kuko nabonye ko hari icyo kibazo nyine abantu bibeshya ko urukundo ari ibintu cyangwa se ikindi kintu hakurikiye ku muntu nabonye ko bagomba kumenya urukundo ubwo urugendo ntabwo ruramba uru rukundo rushingiye ku bintu iyo bishize narwo rutarushyira ariko urw’ukuri ukuri ni ukuvuga ngo niba njye nkukunze nkabona nkagukunda irukuri hitaye ngo ufite iki n'ibyo bintu byashyira ngo umana nawe kandi urwo rukundo rura ahubwo ikibazo ni uko bamwe barushakira aho rutari ku kimwe mu rugira se mutabyerekana ahubwo ni uko wenda utahaje kurushakira wari kurubona bumura hari abasore benshi bari kutureba ngo ntawe rara umushakira kandi rura rwose niba waba ubicururiza cyangwa winjiza ijana ku munsi nta kibazo nta mpamvu yo gufata urukundo ngo nduhuze n'ibintu ibintu ni byiza yewe turabikeneye kugira ngo tubeho neza ariko nubundi ukunda n'umuntu umwifuriza icyiza kandi iyo umwifurizi cyiza nawe uharanira ko amera neza nyine ugakora nibyo bintu ukabibona koko ikiruta ibindi yego ariko iryo zina nyine rikomeje guha tangazi ngence akakumenya ikintu mpamuri guseka iki ku izina ni ryiza <laughs> cyane cyaneao biza kohandi irimbiho gatose tugaheta <laughs> <laughs> tuhita dukomeza tunayereka abantu mm. badukurikiye wampaye urukundo umuhuti muranyurwa wampaye ikiruhti ibihindi vyose ikiruhuti ibihindiwe nicyo wampaye uruta abandimama nicyo iyanzaniye nicyo yakuzanzabantu bari kureba genesis tv ikiganiro Access 250. reka tubereka iyo ndirimbo ni ikiruta ibindi ni noela ubwo no kuri youtube ni izere noela ubundi ukajyaho ugakomeza ukayireba ukamushyigikira ukamufasha ukampa igitekerezo n'ibindi yazakosorai cyangwa niba naw ufite inkuru y'urukundo cyangwa ijyanye n'ibindi ni cyo baberaho yimugezeho ejo wundi agukorera iyo ndirimbo reka turebe duhite tugaruka mu kanya ni ko iyi ndirimbo ya nohela yagushimishije ubwo ngubwo niba hari icyo ushaka kwivugaho nakubwiye ahantu uza kubisanga cyangwa ukamwandikira kuri Instagram se cyangwa hehe hafi cyangwa kuri facebook cyangwa se kuri Twitter hose nkoresha izere nohela izere nohela abahanzi benshi ubundi twita bayumva nk'ibihuha ni kintu numva nk'ibihuha ahubwo niyo nkunda kujya n'izindi mbuga nkoranyambaga zose njyambaho na positinga rwose niho mu rugo niho n'ibera tukiri kuri iyi ndirimbo hari icyo nashatse kukubaza ari uko n'abantu bayumvise kuri wowe ikintu bita inkwano ugifata gute inkwano ngewe reka ndeke kuvuga ngo ngende ku by'abandi mbivuge nka mbivuge nkange ngiye mbona ari ikintu cyiza niba ari umuco nkundi muco nkanawubaha banumva ko ari ikintu cy'ingirakamaro kandi kigaragaza ko koko nubwo utabona icyo uha ababyeyi ntabwo wabona inyishyu iba ingana n'akazi bakoze ariko mbona ko ari nka jesite nziza igaragaza ko muri ibice ufite cyangwa se mu mushoho ufite byibuze aho agaciro biba barakoze kugira ngo ube ubonye umugeni mwiza nk'uwo nguwo kera se cyangwa n'ubu hamwe na hamwe gukwa byaringa ariko aho bibereye amafaranga rewa ni abantu basigaye bacirikanya nk'uri ku isoko igihe mbaraga bidakwiye nanone mbaraga bidakwiye kuko ubonariterwa ni ikisuni biterwa nyine na na nayanzara iri mu bantu no kumva ko bashaka ingurane kandi mu by'ukuri nta ngurane yaboneka nta ngurane y'umuntu wabona ahubwo bagomba kubyoroshya niba kuko abantu bakundanye bashaka kubana bakareba icyo bafite niba ari uwo musore icyo afite nicyo yakagombye kubaha kuko ntabwo yatanga icyo adafite kandi ntibakamwimye umugeni ngo kuko atabonye iyo nkwano wenda iri hejuru ntikoge mbambyu tuvuge nk'urugero ufite umusore murakundana arakubwira ati rero nifite ibihumbi byanjye magana atatu byonyine iwanyu bati niba utujuje miliyoni ebyiri ntabwo umukobwa wacu utumuguha aho ngaho wakora ubwo urumva uramukunda ariko nanone iwanyu ntabwo ba waba ariko nanone reka nzige kuvuga ko nsuzugura ababyeyi banjye ariko buriya umuntu agize igihe cyo kubaka ntabwo aba azubakirwa n'ini wabo yego baba barakureze baragufashije baba bagomba no kuzakomeza kugufashe wabaye ababyeyi beza ntibakubere ababyeyi gito ariko nanone ikiba ari ingenzi ni n'uwo muntu mugiye kubana kurusha kumva ibyo ababyeyi ariko bakubwire cyangwa se n'abandi bo mu muryango bari hafi aho ngaho ku buryo numva ahubwo icyaba gisigaye ari uko njya kurwanya urugamba rwo kubumvisha ko nkeneye kubana nawe kuko nkuko naba nararangije gufata uwo mwanzuro itenda n'urukundo wamufite cyangwa ibyo twemeranyije hanyuma babyanga rero ngo wabananirije wahita wigenda baba bananije pe ubwo nashaka ubundi buryo mbikoramo ariko ntabwo natuma umuntu nakunze nawe akankunda dutandukanywa n'amananiza y'ababyeyi umwumvase we wa musore afite amahirwe cyane ahahaha ariko ngo hahirwa haririwe rwose ntazakwiteje nta mpamvu yo kunyiteza yaba ahombye hehe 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 nanayabura ntaribibaza bakajya mu ideni ntega nta n'impamvu y'ideni n'undi seko ntari ko ntari igicuruzwa ko ari nk'imana abahaye ababyeyi arabaye imana afite nawe utanga icyo adafite nabikubwiye niyo byaba ibihumbi icumi nubwo byaba angahe ubwo nyine nubwo bushobozi afite nkuko ushobora no kuba nta na kimwe afite kandi ukamusanga mugashyira hamwe ibyo mbona ari nk'ibintu byaje niba ari amanyanga cyangwa ibintu byubugegera nk'inzara yo gushaka kungukira mu bantu kandi urukundo ntabwo rucuruzwa ntabwo rugurwa ntabwo ugomba kuvuga ngo umuntu uri ku kumva mwunze ngo ahire icyangomba kugira ngo nanjye muhe iki ngiki abanza babana muganga w'urukundo mwiza cyane rwose noneho reka duhite kare turi kugana bavuze ngo uvu uvukana na riza ubwo ni umuryango w'abahanzi ariko nanone dufite abavandimwe bandi batabiri moda batabiri ya byonyine aba nkanjye se kuva mu basekuruza iwacu ko nta muhanzi bagira eee ariko uwo mbona mufite abanyamakuru abanyamakuru ndahari eee ni wowe wenyine abandi bibera mu bindi bisanzwe kuba ufite mukuru wawe w'umuhanzi dopolisi cyamamare abantu bose bazi uba wumva bifashe ikikuru we cyangwa se bimeze gutera muri runo rugendo rwawe eee biramfasha kuko hari nk'abantu nyine mba ntazi ariko kuko baziranye nkabasha kubageraho cyangwa bakabona ibyo nakoze icyo ni kimwe ikindi nko mu byo nkora hari amakosa menshi ntakora kubera ko aba yabimbwe nyine nk'umuntu we wabiciyemo akambwira ati wakwitwara gutya na gutya cyangwa se no mu bihangano byanjye ndamutse wenda ndagize nkaho nubashe ndikanye nko mu myandikire nshobora kumwifashisha akambwira akamusorera no mu majwi mbere yuko nsoye indirimbo kenshi ndamwumvisha hanyuma akambwira ati aha ndumva ari bimeze neza cyangwa se akaba agahindura gushya na gushya urumva ni amahirwe mfite undi muntu udafite umuntu wa hafi uri muri uwo mwuga ataba ari kubona nk'ikintu rero nshima imana ko ahari bwa mbere bwa mbere ufata icyemezo waba watingiye mu muziki ukamwegera ukambwira ati sisita nje muri ya nzira nawe urimo ngiye guhatana reka nta nibyo namubwiye ntabwo yabimenye ntabwo amenye igihe nagere muri sitidiyo ngo urebe ko ubwumvane agiyemo kera akibona indirimbo yawe bwa mbere ntabwo yabyeka mu bigo byanyuze ahubwo yanasetse cyane kuko ntabwo yamenye igihe nagere ahubwo naragenda regenda rekodinga noneho umuprodusa twa turimo turakorana arambwira ngo iyo ndirimbo ngo yaba nziza ntongeyemo gitari ubwo rero ko murwayi hari amagitari abona mu gitondo cya kare fashe gitara atse iyo gita ntunze uyijyaneye umwere uriya akantu ndi gukora muri sitidiyo mbare bamubwiye ngo uzane gita atibyo ntabwo bibaho ati bicuranga n'abantu baba basanzwe babizi babikora ntabwo muri bujye kwishyira iyo gita kandi iyo gita ntanubwo ari ikoreshwa muri sitidiyo numva nyine ni nkaho ba muri gahunda ntibicaye ariko nawe ubumva yasigaye yibase yagiye muri sitidiyo byari byagenze gutera ariko byarangiye uyijyane nyine uragenda ntabwo nayitwaye nashutse no kuyiba nitwara abatayimu ariko ndavuga byagaragara nabi reka mbyibuye ndagenda nyine nsobanurira umunsi we twakoranaga ko nayibuze areba ukundi ko ntabigenza nyuma ahubwo irangiye nibo nayibumbishije none ibumbishije mu rugo nyine naho ahari ariko ubwo nayibumbishije ari nka batatu momo ntabwo yari abizi yari atamiye ibyo bintu nuko arambwira ko nyine ari bita neza nka bwa bwawe ngo ngo saudi ntimeze neza ariko kubona nabi sege ndavuga aho yaba agomba kuyohereza abantu banjye aba agomba kuyibona akayibona ariko nanjye nyumana agiyemo iyo mbaye nk'asampo ni iki ariko abantu bahereye ko nyine banya kuhajana ntikeza ko hari byamfashije hari n'abandi benshi nagiye menyana nabo kubera iyo ndirimbo nayo nakoze nyuma y'ibintu asubirayo none nabonye nk'ubundi ibyo bintu atangira kujyamo ibiraka yaba afite wenda nk'ahantu ari upapomingi nkabona aramamagaye nkazamuha bakapu singazi nkabona amafaranga akamfasha gutyo bigenda biza nyine ntukubye nuko njye nawe twagiye tubana muri uyu muziki nubwo wenda we asigaye akora cyane mu muziki ukora indirimbo zo kuramya no guhimbaza imana byanze bikunze nk'umuvandimwe we dutegereze kurabo yanyu ryari ntabwo icyo kintu ari ariryo ntabyo ndatekereza nawe ntabyarambwira twita ricaro umubwirati wampaye kurambo mba numva tureke nawe Nanjye ubwanjye ko uruvuba nuba nta kintu cyakora bukiranzamo kubera ko niba ufite akazi kenshi ko kubanza kurwana no kwiyubaka nkagira aho ibintu bya mbigeza ku buryo nzajya kwihuza n'undi muntu uvuga ngo ni izi imbaraga cyangwa se ni uyu mwihariko njyanye guhuza n'uyu wundi atari ukuwuba ukishakisha ukiyubaka ngo ube ugiye ahandi utange ashobora kukubera urwego ariko ashobora nanone kukubera nka komfiziyo niba ariko nabyita kuko buri muntu aba akeneye igihe akabanza akitekerezaho akanerekana ibyo ashoboye mbese akakubaka burandi ye nawe agakora ibintu bye nka we atari kuvuga ngo aje mu kwaha kwa runaka nyuma y'indirimbo se bimeze bite uraduhe imeze gute uri guteganyiriza iki abakunze ibi ejo bundi nibwo nari gusoma komenti ati ati twibukije kamara nyuma y'iyi nyuma y'iyi reka ndeho gusomiza ngo ntwe yayigushyireho warinjiyemo komeza nayinjiye kukubwira ko nyine nyuma y'iyi n'ubundi ifite gahunda yo gukora indirimbo njyana nk'iyi cyangwa se za foru fiyuzani bya buzungu ko ziba zimeze ubutumwa bwo buratandukanye ubu yaba ubw'urukundo yaba ubugira abantu inama yaba ubujyanye bijyanye n'imisawenda runaka iba yizihijwe nzagenda nkora zitandukanye ariko ni muri uyu murongo yego ugira ngo tubwire ibyiyumviro byawe iyo hagize ubwa tutwibukije ka marisa mufite ijwi rijya kumera kimwe mu bivugaho iki ni cyo kintu nawe kitambabaza rwose ubundi n'ukuntu babwira umuntu bakubwiye se ngo uririmba nka bona wababara ibyo ni ibindi bintu wahiturira urabona ubona utararirimba ubona urumva wababaza ntukuvuga ikintu nawe wabyumva urumva iyo ubundi bakugeranyije n'umuntu uzi ibintu cyane uba ugomba kubyishimira yego hari ushobora kubivuga avuga na none ko nta idanti dufite ko usawundinga kuko nk'aho muntu neza kandi byaba ari ikibazo ariko ngewe kubera ko nduma optimiste mbita mbitwara muri yangiri pozitifu mwavuga uyu muntu wenda ashatse kuvuga ko afite ubuhanga bw'ikirenga noneho umuntu mbafana kuko ikamariza niwe muntu ningiyeho cyezi nawe n'amenye indi irimoze nyinshi yego mpita numva nyine kubwo hari hari ako yansige nubwo ntagize amahirwe yo kumubona live rayiva kubwo hari uko umutima wanjye wahuye n'ibihangano bye turakonekita mbasha kugira icyo nkuramo numva rero ari ikintu cyiza kuko bibise ndirimba nkange nubwo umuntu yakumva kumva harimo bya sano nyine ni nkuko waba warigiye ku muntu runaka ntihabure utwo mukora ukabona tujya guhura yego ake ikibazo nyine ubwo uririmbye nkange uba uri gusezera umuziki uri kuza hano niba uziko kuko ni amahano ni amahano ngewe niyo mpamvu njyagira n'ubwabo bwo kujya no muri sitidiyo nzi ko nkoze iyo ndirimbo agakunda umuziki bawanga bawanga wowe ariko nanone nabo cyane ari uko bimeze cyakoze nshobora kuyikora jya kujya n'iyumvire iwanjye ntabwo ntavura iyi mirimo kugira ngo abantu bataza kwiyumva ntabwo uri kuyumva ntavura iyi mirimo kagume kuba yaba ari yanjye nyine nakwambara ekuteri kugira ngo abandi batabyumva njye njye nyine ntugumvise agira amatsiko yo kumva uririmbo ubu ntabwo watunguye urahabona ko uramye nk'uririmbo urahabona akantu gato nubwo wasa nk'uwisamuye cyangwa nk'uwimyotseoke bajya bavuga ngo umuntu wese uvuga yaririmba yego yegooke njye ukundi kuvuga ndikuririmba cyangwa uri kurapaoke byose ndimo ndarapa ni umuraperi enyewe iminota nayo irimo iragenda yirukanka ah idusiga tunasoza ni iki ni ubuhe butumwa wabwira abantu bakunze indirimbo yawe abanyarwanda bose cyangwa se n'izindi nshuti zawe muri rusange ikintu cya mbere nababwira ari abamaze kuyumva cyangwa se inshuti zanjye n'abakomeje kumfasha muri umunsi ikintu uko mbashimira cyane kandi ndabakunda bivuye ku mutima kuko atari iby'ubujyanye bisigaye bivugwa biraha ku rurimi gusa ndabakunda cyane nimwe mbaraga zanjye nimwe mutuma numva nakora n’ibyisumbuye kuri ibi ikindi nshishikariza rero abatarayumva ko bajya ku mbuga nkoranyambaga zanjye bakareba hariho linki cyangwa se bakajya kuri yutube bihuse bakandika monoyerizere bahita bayibona bakanakora sabusukurayibe kugira ngo bajye babasha kubona ibihangano byanjye ibindi bizagenda bikurikiraho kuko mbizeza ko bizaba ari byiza kurusha n'ibyo wabonye mbere ase buriya wabona ikinyarwanda cya sabusukurayibe ebu cyagorana n'icyongereza tukivuga nta nkuru byagoranye nange reka mbashimire reka mbashimire ku bantu mwese mwaduhaye umwanya mugakurikirana kino kiganiro aba ari ibintu by'agaciro cyane kuko tutabafite ntabwo twaba twicaye aha tutabafite ntabwo n'uyu muhanzi yaba ari hano byose tubikorera mwe bwe mu rwego rwo kugira ngo dukomeze tubanezeze nimwe abakiriya nimwe dukorera buri kimwe cyose njyaribona ikiganiro cyo ni access to 50 televiziyo ni genesesitivi niya yindi mumenyereye niyo ya mbere mu kuguha ibintu byo kwidagadura ni mu rugo rw'imyidagaduro ubwo reka mbashimire mukomeze mugerwe na gahunda zacu zindi zigiye gukurikira cawacawu